Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Rimbe umuririmbyi wa 62 mu gakiza, reka tumuririmbe. Amen. Mu gihe cyo gusenga, amasengesho yacu agera kure cyane, atambuka n'inyenyeri. Umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana, ugakomanga urugi, ushaka kureba Imana. Umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana, ugakomanga urugi, ushaka kureba Imana. Nta mahoro yuzuye twabona muri iyi si. Kwa Data niho gusa hasendereye amahoro. Umutima uzatuza n'umucyo uzaba mwinshi, niba dukurikiye inzira y'amasenge. Umutima uzatuza n'umucyo uzaba mwinshi cyane, niba dukurikiye inzira y'amasengesho. Ndetse n'umwana muto muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga. Kandi rero ntitwibagiwe yuko aho tujya hose, yuko gusenga kugera ku Mana da. Kandi ntitwibagirwe yuko aho tujya ho, yuko gusenga kugera ku Mana Data. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Gusenga, amasengesho. Senga, senga, wongere usenge. Zinduka usenge, byuka usenge, fungura umunwa usenge, haguruka usenge, isaha yose ubonye, ku gicamunsi, mu gitondo, ku mugoroba, aho uri hose senga. Muri bisi senga, ubyutse senga, uhagaze senga, uri mu mirimo yawe yo mu rugo senga, utetse senga, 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 senga. Ni igihe cyo gusenga, ni igihe cyo gukanguka, ni igihe cyo gufungura iminwa tugasenga. Nta handi ubuhungiro buri uretse ku Mana, kuri Kirisito Yesu. Tugasenga, tukaza imbere y'Imana. Kirisito ari hafi kugaruka, kandi tugasenga amasengesho azatugeza no mu ijuru. Ntabwo dusenga amasengesho arangirira hano mu isi gusa, ahubwo dusenga amasengesho azadukomezanya no mu ijuru. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana turi busengeremo. Abaheburayo 12, umurongo wa 14: "Mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazareba Umwami Imana." Ndasubiramo: mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazareba Umwami Imana. Kugira umwete ni ukuvuga ngo ni ugushishikarira kubana n'abantu bose amahoro. Ese ko umwaka ugiye kurangira, uyu mwaka, reka nibaze, nabanye n'abantu amahoro? Wabanye n'abantu amahoro? Reka tubitekereze. Ese koko mu kwa mbere twabanye n'abandi amahoro? Abaturanyi twababaniye mu mahoro? Abo tubana twababaniye mu mahoro? Ibyo twakoze twabikoze mu mahoro? Ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro. Reka turebe aho tugejeje ubu. Ese aho simbuza abandi amahoro? Ntitubuze abandi amahoro? Ntitubabereye ikigusha? Ntitubabereye ikigeragezo? Ntitubaruhije? Ntibaruhijwe natwe? Ntibabuze amahoro kubera twebwe? Mu kwa kabiri, mu kwa gatatu, reka twisuzume, umwaka ugiye gushira. Nabaye umugabuzi w'amahoro? Nahesheje abandi amahoro? Nakoze ibituma abandi bagira amahoro? Yemwe bakundwa, reka twibaze: ese mfite amahoro ngewe muri nge? Kugira ngo tubwire Umwami w'amahoro atwuzuze amahoro, icyo tugiye gusengera ngo ni uwo kwezwa. Ese mparanira kwihana ibyaha no kubireka, kwezwa? Yesu ari hafi kugaruka, kandi utejejwe ntazareba Umwami Imana. Kwezwa: ese koko ngenda ntungana? Ese koko ndakizwa? Ese koko hari ibyo naretse, hari ibyo navuyemo? Ese koko singifite agatima karehareha ko gusubira inyuma? Ese aho urugendo ntirunaniza nkaba ntananirwa? Ni ibyo gutekerezaho, ni ibyo kwibaza. Hareruya, Imana ihabwa icyubahiro. Ni ahacu ha buri wese ho kwisuzuma ngo kuko utejejwe atazareba Umwami Imana. Ese nifuza kuzareba Imana? Wifuza kuzareba Imana? Turifuza kuzabonana n'Imana Data. Niba tubyifuza rero, ni igihe cyo kwezwa. Ikindi, tugatanga amahoro. Ukaba warabaye umuntu udatanga amahoro, ukabuza abandi amahoro, ni umwanya mwiza wo kwihana. Wihane, ubwire Yesu uti: "Yesu, uyu munsi ntanga amahoro." Reka dusenge uyu munsi, ubwire Yesu. Kandi nawe niba ubuze amahoro, isi ibuze amahoro, ni ukuvuga ngo natwe tuyiriho hari henshi amahoro abuze, ibyaha bibuze amahoro. Ubyihane, ubwire Yesu ngo iki bintu bimbabarire. Ucirwa umutima, ugasanga umuntu aragenda. Ntabwo mvuga aya mahoro abazanwa n'abasekirite n'iki, ndavuga amahoro Yesu atanga. Ushaka kuba ushaka kwakira Yesu nk'Umwami n'Umukiza, ngo akwihera amahoro, unyandikiraho muri commentaire, cyangwa se kuri iyo nimero yanjye ya telefone iriho, cyangwa se kuri iyo email, hanyuma ndagufasha wakire Yesu akwihera amahoro, uruhuke. Wakire Yesu, we ufite urukundo nyarwo, arakwikundira, we ntiyaguta, aragushaka kandi ateze ibiganza. Tuba abantu b'amahoro uyu munsi, aho duca hose tubanire abandi mu mahoro, tuba amagabuzi w'amahoro. Nuhura n'umuntu udafite amahoro, umuhumurize: "Ihumure, ihumure, ihumure." Agirirwe neza n'Imana. Hari amahoro Yesu atanga. Ubwire Yesu ngo: "Yesu, nanjye sinatanga ibyo ndafite." Niba nta mahoro ufite, bwira Yesu ngo: "Nyuzuza amahoro muri iki gitondo, muri uyu munsi." Niba udafite amahoro, hari igihe ubura amahoro mu kazi, ukabura amahoro mu rugo, ukabura amahoro mu bana, ahantu hose udafite amahoro, ubwire Yesu ngo: "Mpa amahoro, mpa amahoro muri iyi mirimo, mpa amahoro mu mutima wanjye, mpa amahoro muri uru rugo, mpa amahoro muri uyu muryango, mpa amahoro mu nshuti zanjye, mpa amahoro." Ubwire Yesu aguha amahoro, ubwire Yesu aguha amahoro. Kandi uyu munsi turasenze ngo wuzuremo amahoro. Buri saha y'uyu munsi tuyifatanije n'amahoro. Ibyo dukora byose tuba amahoro, tugenda tugaruka bikoreke mu mahoro. Amahoro atwuzure, amahoro adusakaremo natwe, kandi tuyasakaze mu bandi. Amen. Mana, turagushimiye. Shimwa Mwami, shimwa Yesu, uri mwiza. Shimwa Mwana Data wa twese, urakwiriye. Ni igihe uhagurukije amahoro, Mwami. Turanze gusenga, Papa, tugushima ubuntu bw'umunsi uyu munsi waduhaye, n'imbabazi watugiriye, n'ineza yawe, Mwami, n'urukundo rwinshi. Haleluya, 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 haleluya! Izi saha niwubahwe. Haleluya! Izi saha, Mwami, shimwa kubwo kugira neza kwawe kwinshi. Shimwa, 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 Gitare cy'amahanga, shimwa, Nyir'ububasha n'ubushobozi, shimwa, Nyir'ubuntu, shimwa, shimwa Mwami, cyubahiro cy'abasenga, shimwa, shimwa, shimwa. Wakoze kutubyutsa, kudukangura twaba tugihumeka. Uyu munsi turawuzanye mu mbabazi zawe, biracyashoboka. Tweze, udutunganye, eza iminwa yacu, ibitekerezo byacu, eza umwuka wacu, Mwami. Mu bicuku bya nijoro hari aho umuntu yisanga umwuka wacu, hari aho umuntu yisanga ibyaha, turi muri yasi y'ibyaha nyine, ariko turabyiyuhagiye. Amaraso ya Yesu natunyuremo, amaraso ya Yesu natweze, amaraso ya Yesu natweze, amaraso ya Yesu natweze, dutunganye rwose, dutunga mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, Nyir'ubutware, Nyir'ibihe. Ndasenze, Mwami, ngo uganze. Tegeka, byose birakumvira. Tegeka uyu munsi, Yesu, imbabazi zawe zitubeho. Dushoboze kugenda twezwa, kugenda dukiranuka. Dushoboze kuba abagabuzi b'amahoro, dutanga amahoro. Yesu, imbabazi zawe zitubeho. Umwaka urashize, tubashishe uku kwezi. Yesu, tugufatanije n'amahoro yawe. Buri tariki y'uku kwezi nifatane n'amahoro yawe. Ubuntu bw'umunsi, amahoro watuzaniye turayakiriye. Ubuzima bwacu butwikirwe n'amahoro, imibereho yacu ibe nko mu mahoro mu izina rya Yesu. Iminsi mikuru iri mw'uku kwezi tuyikorere mu mahoro. Ingendo ibirimo byose, Mwami, natuye amahoro mu mibereho yacu, natuyemo amahoro mu gukora kwacu, natuyemo amahoro mu ngo zacu, natuye amahoro mu buzima bwacu, natuye amahoro. Mahoro yawe, Mwami, ibyari bituremereye ubikemure tubone amahoro. Ibyari bituruhije ubirangize, Mwami, tubone amahoro turuhure. Ibyari aho twari tubabaye, Mwami, uduha amahoro, dusukira amahoro n'ubuntu. Amahoro yawe atwuzure, amahoro yawe atugote, amahoro ya Yesu atwuzure, amahoro yo mu mutima. Mu buzima dusanzwe tugira amahoro, mu rugendo rw'agakiza tugira urugendo mu mahoro mu izina rya Yesu. Twakiriye amahoro yawe, Mwami. Uyu munsi tuwufatanyije n'amahoro yawe. Amahoro yawe yuzuremo buri saha y'uyu munsi, fatanye n'amahoro yawe n'ubuntu bw'igorogota. Urakoze, Yesu. Dushoboze kugenda twezwa no gutungana no gutinya icyaha. Urakoze, Kirisito. Himbazwa none n'ibihe bidashira. Amen, amen. Ubuntu n'amahoro no kubana n'Umwami Yesu n'Umwuka Wera bibane natwe twese none n'ibihe bidashira. Amen, amen. Shalom.